Reka uyu mugabo, Witonde. reka uyu mugabo nyereke. Witonde. Ndakunyuka. Witonde. Ndakunyuka nizere ry'Imana, kandi uri urabibona, ejo bundi nakugurije mu itsinda ntiwishyura. Murashaka kurwana sha. Ese wowe kutazinga? Oya, Kinginjiji. Niyo mundeke. Umva bro, reka nkwereke. Uwo mwenda ushaka gutabara Mpereza n'uwanjye. amafaranga yanjye. Umwenda ushaka gutabara n'uwanjye. Mpereza amafaranga yanjye, urayama ntuyama? Iwanjye ushaka no kurwana wa mugabo. Mpereza. Muri iyi minsi uri kwisiga na kwambi. Uramukunda? Saka ko gaturutse hehe? Agagi. Uzajya uhora wivanga mu bintu, uza witura mu bintu aturutse. Se kiriya kimatera cyawe ninde uracyanika? Chéri ngo? Eh? Iyi ni imbwa. Iyihe matera? Uyanyara ku buriri. Uvuze ngo iki? Iki kinyara ku buriri. Chéri ngo? Matera cyarayibujije neze nakubeshye. Nyara ku buriri. Yego, wenda biriya biceri desi wampaye, biriya biceri wa desi wampaye se nibyo byari gutuma mbika ibanga rikomeye gutya? Ugira ubwenge ubutwara mu kirenge, ubundi uri igiki muri ibi? Nta bwenge ngeze Chéri, nyara ku buriri. nsobanurira neza. Sawa. Iki ni igisazi kirimo Iki kirabeshya. kinyara ku buriri. Iki ni igisazi. Nini? Uru ni Ese urutugu. Uru ni urusazi. N'ingegero. Muraziranye? Ntabwo se tubana? Bebe, ntumwumve, uyu ni urusazi. Iki ntabwo tubana. Njye nawe njye ndakuzi wowe. Wangegero ntabwo tubana. Njye nkuzi hehe? Uranyakanye? Njye ndakuzi. Chéri, buretse ubanza umbwire neza. Ubu ngubu urimo urabeshabesha ngo urimo umuntu w'umugabo unyara ku buriri. Bebe, uyu muntu ntabwo muzi. Uyu muntu ntawe nzi. Wacana ukagenda. Uravugisha ukuri? Iki Bebe, uyu kinyara muntu ku ntabwo buriri, muzi. iki ni None igitugu. yaba avuze ntanzi nawe sakuzi, kuki aba avuze? Ndabateranya Ndetse ngo nzi ikintu kiri ndabateranya ngo kumutera kuvuga ngutereke aya magambo ngo angana nguterete ko ndi inkone. Ariko se mwana, None se- njye nawe nziranye nawe, njyewe ndarana nawe. Ntabwo tubana bro. Njye ndarana nawe. Neza kunyihakana bro. Njye ndi mu byago. Ese mwana, wajya ugira Erega ubwenge. erega Chéri, unyara ku buriri? Bebe, iki kirimo kira arimo Kinyara arabeshyera ku iki. buriri iki? He, mana Ese mwana, yanjye. wajya ubasiriye Oke kwe. oke oke. Ariko nawe uretse gato, n'umugabo ntabwo anyara ku buriri. Oya, oke. Si uri kuvuga ko atanyara ku buriri? Nakurema kureke bogisa yiwe. Irimo imikororondo. Chéri, nyereka Ariko turebe. uri umusazi. Ndamukubegera ngo bimarire Ase icyari. Bebe, nawe uri kumva ibyo uyu muntu ari Iki kuvuga? kinyara ku buriri iki? Uri kumva ibyo uyu musazi ari kuvuga? Ahaha. Chéri, ntabwo buretse. Ah, ngende ngege. Banza umbwire neza usobanure. Uri ku Sinakubwiye ikimenyetso. Nakuremo bogisi rero ko itarimo imikororondo. Ok, noneho ikigiye kuba tugiye kujyana mu rugo. Chéri, uzi ko ugiye gutuma nzi iwawe? Bebe, tugende. Ugiye gutuma nzi Bebe, iwawe ndeba. tugende. Ya naze. Bebe, tugende. Arebe kiriya kimatera Ariko cyaboze. Arebe kiriya kimatera cyaboze. Chéri, buretse gato, ninsanga ibintu Bro, ari urankubise. kuvuga ari byo. Bro, urankubise urarara hanze. Ninsanga ari byo. N'ubundi ndambiye inkari zawe Chéri, wakigweye. tujye. Chéri, vayo vayo vayo, tugende iwawe. No chéri, nta kintu wambwira, tugende, ngwino. Kinyara ku Nta kintu. Ubu uri kumva uyu muntu? Nyine uyu nguyu simwitayeho, tugende iwawe. Ese mwana, ubu kubizi urabona ubu urabona umuntu wo Chéri, vayo tugende, ariko Ese se mwana, kuri kwanga wanyumvishe. viti zawe. Wanyumvishe. Nyine kugira ngo numve ko Oya, ibyo ngiye banza- bavuze, oya. kugira ngo numve ko ari Okay. kukubeshyera. Calm down. Basi reka tubige. Nyine no tugende mu rugo iwawe niho Ese ndasubirira. waretse tukabiganira. Twari tugiye gucukurira wese abandi twasize tutujuje. Chéri, ubundi ibintu muri gukora ni ibiki ngo wese noneho? Tugende, amafaranga uri umudamu we. Uri umudamu we. Ese mwana, Uri umudamu we. Ikintu cyanyu mu 15,000 bagifashe ni makenzo zawe. Ese mwana, we Ntabwo Ibintu ari bari umudamu kuvuga ni ibiki? utayambaye. Umudamu we twakusanyije. Afite amafaranga 15,000. Chéri, buretse Twari amafaranga. Ese mwana, muri kumbaza Mani, iki? Muri kumbaza iki? Si wowe waje wigira Ese bari kumbaza rubyo. Tujye gucukura wese abandi. Ni kwa rubyo. Njye nawe Waza ukajya kwanikira amata. Waza ukajya kwanikira amata. 15,000 Waza ukajya kwanikira amata. bya deni ry'imyumbati Cyangwa waza ujya kwanikira amata. Urarara he? Chéri, buretse Ese- gato, mwe muduhaye mwanya. Oya, ibyo ngibyo birahagije. Ubundi wa mudamu we, buri wese reka kubwira ikibazo cyawe. Uretse gato, uretse gato. Okay, ngamu Rero aho nshaka. Yewe, ikibazo mfite, ikibazo njyewe mfite, Mm. wincecekesha bro. Njye ikibazo mfite ni matera turaraho yayinyayeho, yasize atayanitse. Naza ajye kuyanika mu mutware mushaka mu Ariko ayo uri Chéri, umuntu. no waretse ariko. Anyara no kurira. Buretse gato, buretse gato, buretse gato, buretse gato. Uyu muhungu, uyu ni umugabo wawe? Yego. Ndakubwiye ngo ejo bundi twafatanye ikiraka cyo gucukura wese. Nyirayo Noneho nyiri kuduha we ikiraka aduha amafaranga. Uyu mugabo turayasangira. Uzi ko mbyibutse? Ari kurindagirira. Yaje ambwira yuko ngafite ikiraka. Amafaranga abandi Ngafite ikiraka. Niba njyewe ni Imyumbati. nta ntege mfite zo ibihumbi kujya. cumi na Chéri, ya bitanu. bizinesi wambwiye ukora ngwiki? Dore dore. Akanama nawe. Ntabwo yumva yanatayinyaye. Ibihumbi byanjye 15. Basi mureke Ibihumbi byanjye tubikemure. 15. Uretse kamanzi mvugane na sheri, ibindi Ntabyo muvugana. No Tonde, ugende gahoro. Ugende no Gerard, Ugende Gerard gake. inshuti yanjye. Ugende gake. Gerard inshuti yanjye. Ugende gake. Umva se. Mani we. Ariko se Umva. wese man, umuntu wabantumye ni Tuza, Umva reka tuza, Se ninde wabantumye? tuza. Mfite amafaranga. Umuntu wabantumye. Mani, nzi ko ndi kurota cyane. Umuntu wabantumye mumubwire ko Umva bro. Isi mudugudu, Umva. mudugudu. wabantumye mumubwire ko Sheri, Reka mubwire. Ntabwo nagiye kurangura nambare kubera neza, wowe. Wowe tuza tuza. Banze Reka ndahomba se. Turajyanamo nk'ababyeyi. Ndahomba. Buretse. Uzi n'ikindi? Se bro. Mani, Iyo ngutije umupira ngo ujye kureba sheri wawe. Ko Mana Twahana nyagasani. amasaha. Nganyumvira, nganyumvira. Ejo bundi n'amafaranga. Nganyumvira. Twahana amasaha atatu. Murebe ibintu muri gukora. Reba n'izina ry'Imana, ngo reba n'izina ry'Imana, ubuse biragenda. Dore amayeri yabo ariko bona umugore we. Ngo ngwiki. Dore aya nama yari yose. Ahise man, Uyu murebe se ibintu muri wabaye. gukora. Arawe, dore sha. Subirayo. Se mani Vic, turumbutse. Subirayo. Shyira hano. Shyiraho iki? Iyo uje wihura mu gipangu cyanjye wigira Cyampa amafaranga yanjye mwana, ubwo bugambo urimo uvuga ntabwo ndi kubwumpereza. Amafaranga yawe Keta ayahe? pesa wempereza cash zanjye. Ngo amafaranga ngo uri umurwayi wo mu mutwe. Ngo? Ngwiki? Amaki? Yavuze ngo mpa amafaranga yanjye. Urayampa ntuyampa. Umva bro, ndakubwiye ati inzira yakuzanye ngiyi. Ariko mwana, urabona umugabo wakubitiwe iwawe? Iki? Urabona umugabo wakubitiwe mu nzu yiyubakiye? Wese wandenza amavi wa kagabo. Mpereza amafaranga yanjye, shyira hano. Amafaranga yawe wampaye ryari? Wakoze iki? Wahinze? Ejo bundi ko nakugurije mu itsinda wakwishyuye. Mpa amafaranga Ejo yanjye bundi mwana. uri kwishyuza, Nawe ugira uri kwishyuza, uri kwishyuza. Witonde. Ejo bundi ntabwo nakugurije mu itsinda warishyuye. Witonde. Umva bro. Witonde. Uri kwishyuza ndenye. Witonde. We ngo ufite amafaranga. Igira mwana. Reka nkubwire bro. Reka uyu mugabo, Witonde. reka uyu mugabo mwereke. Witonde. Ndakunyuka. Witonde. Ndakunyuka. Nizere ry'Imana kandi uri kurabibona. Ejo bundi nakugurije mu itsinda ntiwishyura. Murashaka kurwana sha. Ese wowe kutazinga. Oya mu Kinginjiji. Niye mundeke. Umva bro. Reka nkwereke. Uwo mwenda ushaka gutabara Mpereza n'uwanjye. amafaranga yanjye. Umwenda ushaka gutabara n'uwanjye. Mpereza amafaranga yanjye. Urayampa ntuyampa. Iwanjye ushaka no kurwana wa mugabo. Ibi bigahora. Shaka urwana sha. Ibi bigabura. Shaka urwana. Ushaka kurwana sha. Ushaka kurwana sha. Ushaka kurwana. Kateterwa. Imbwa yigize makanika yanze kwishyura amafaranga y'abandi. Wari wabona umugabo bakubise wowe sha. Eh? Ariko se mwati. Uratuza ntabwo utuza. Wakubita ingumi mwa, wakubita ingumi.